Ndume ndebe riraryaha bararya umugore. Niko se mko? Ngiye kubwira. Urabona ari undi ndi kubwira se cyangwa urabona ari undi mpetse? Ntabwo ndi kubyumva neza, ufite ikihe kibazo? Reka ndumiwe. Niko se mko? Warya ngo ntago muzabasha ngo kuguma mu ngo zanyu ngo nimurangiza ngo mwumva ko mwatwara abagabo b'abandi. Gusa nigire gucurangira amakambo yose. Ariko mko ubwo buza kuri gushima urakaza. Genda gake kuri iyi si ureke kugenda uyitoneka kuko nuyitoneka nayo izagutoneka be byanjye nawe tuzabireba sibyo? Akanjye karakemutse. Akuri gushima ntago kazi mko. Nzagashima mpaka nkatonyoye. Urabona umugabo wanjye ari we mwiza muri uyu mujyi wa Kigali ku buryo ari we wakwirirwa wikubaho. Si we wenyine i Kigali uri kumva, ntabwo ari we wenyine i Kigali, abasore barahari. None se umugabo wanjye aramubaza iki? Iriya mbwa sinabanyiruka. Umva ndekura wandaya we ntasoni he urambonera. Ntabwo murafite. Umva ntabwo murafite. Ibi akantu bari gushima ntabwo kazi, ntabwo kazi. Sigaho nandekure tuvuge ukuntu byagenze. Kuko ntabwo baza gusenya ingo z'abagore nta n'isoni. None se reka nyambabaza, ariko mwagiye mu abantu bakuru nkawe nk'umuntu w'umumama nawe nk'umuntu w'umumama ubasa mwimuhana murimo murapfa ubusa bavuga ko mwabaza icyo mukora. None se arimo arankiza umugabo we, hari umunsi wari wamba n'iwawe. Umva niwe yatwaye umugabo. Uzajya wirirwa wibambaza wakagaritse. Dufite ibyo turata. Ariko ibaze kugira ngo umugabo agucire ansange. Sibyo? Umva mbabwire. Ibibazo mwe mufitanye iki ntabwo cyo gisubizo cyo kubikemura. Sibyo? Kurwanira aha ngaha ntabwo ari umuti. Use murabase mukomeretsanyije umwe muri mwe mwakivuza bigenze gute? Ngiye nifuza se hejuru y'iyi ndaya. Kuko niwe yatwaye umugabo cyangwa ni wowe? Ngo nagatwariye umugabo. Reka mbabwire. Icyo ntabwo ari ikibazo mwe mwakaje gukemura hano. Mwabimenyesha ubuyobozi bakabakemura, kandi nawe kugira ngo umugabo wawe aza gute ajya kuri uyu nuko hari icyo yabuze. Yego ko erega bake bavuka basa nkanjye. Umva mbabwire. Urabizi. Mucishe make. Oya ahubwo byagera gucana amavuta akabasuka amaso. Oh no. Mada ninjye nawe guhera hasi kugeza hejuru. Nzabonana nawe. Kandi nundi. Oya rwumva cishwa aho ngaho. Hoshi. Umuntu azajya aziribye. Kora subscribe kuri channel yacu ya Easy Watch TV. Mwah.